ngiye kuvuga ibintu bikubiye mu myaka 27 bababwiye. Ni ubwa mbere neza maze amezi 3 nta mu binini. Niganye ibinini, nize ntarya ibiryo abaganga bose bagiye bamvura, bankura ku mata, bankura kuki, byose narabyemerewe ngo ndiye kumbaho. Narababaye pe kugeza hejo bundi nagiye kwa muganga, nibwo bwa mbere natuye ijambo ribi. Ndavuga ngo narwaranye icyizere, nta muntu nigeze nereka ko mbabaye, ariko mbere yuko njya kwa muganga maze kunanirwa gukora filime zanjye ndi kuri set, imbaraga zimaze gushira zo gukora ibyo nkora, ndi kubona abana, mbona madamu wanjye atwite, natuye ijambo ryanjye, ijambo ntazi aho rivuye ngo ndananiwe. Nari ndushye, narabyutse ngiye mu kazi birananira ndaryama. Kandi abantu twebwe ukuntu dukora, turabyuka mu gitondo, abakora akazi nk'akanjye babizi, dukora akazi gafite imbaraga, twirwa duhagaze ku zuba, imvura yagwa twugama kugira ngo tubone uko tubaho. Naratangira ubuhamya bwanjye rero, kansabe madamu wanjye avuge, abagiye ku ruhande. Tutangire na episode ya mbere. Kera nari nzi kuvuga mu bantu, ariko ngira ngo nashakaga kuba naragize isoni. Ndaza gusaba Imana imfashe mbashe kubivuga, nyine mbashe kuvuga neza. Ngiye gutangira gusubiza ikibazo kimwe abantu benshi bagiye bambaza. Munyihanganire, ndaza gusaba rwose abantu mukiri hano mumfashe, dufatanye gushima Imana. Mwihangane mufite gahunda zihuta, wihanganye igihe kinini, ufatanye nanjye gushima Imana. Hari ikibazo abantu benshi bagiye bakunda kumbaza, barimo n'umuganga wabaze Papa Nera, we ntabwo yabashije kuboneka. Hari abantu benshi bagiye bambaza ngo ese wabanye n'umugabo wawe ubizi ko arwaye? Ibyo urimo kumva ko bikurangira icikagurika. Nkababwira ngo akabaza ngo ese wabanye n'umugabo ubizi ko arwaye cyangwa yarabiguhishe? Uyu munsi nibwo ngiye kubona imbaraga zo gusubiza icyo kibazo. Papa Nera twamenyanye bibiri na 15. Twamenyanye 2015 mu kwa kane. Hari ahantu inshuti wanjye yakoraga mu Giporoso. Umushuti wanjye twariganye, noneho najyaga nkunda kujya kumureba ntegereje musaza wanjye ko atahanga ave ku kazi, akenshi tutahana kubera ko ntabwo nakundaga kuva ku ishuri ngo njye mu rugo njyenyine. Hari abandi bantu twabanaga, ariko iyo byabaga adahari akenshi najyaga nko ku mushuti wanjye nkamutegereza yataha akamanuka akanshaho hari aho mu Giporoso ku Kivumu. Uwo mushuti wanjye ndiyo umuntu yakoreraga yaraziranye na Papa Nera, na Papa Nera aza aje kureba uwo mubosi. Muri make ntabwo twamenyaniye.
yaratangiye gukora utuntu dukeya tujyanye na kariyeri ye nari muzi, nuko twamenyanye tuza gutangira gukundana 2016 mu kwezi kwa 12. Icyo gihe tumenyana twabaye inshuti kuko ni umuntu uzi kuba inshuti pe. Tutaranakundana twabaye inshuti zisanzwe. Uburwayi bwe ntabwo ari ikintu cyari gihishitse ku muntu we wa bugufi. Nuvuga ngo ntabwo byasabaga ko akorora kugira ngo umenye ko arwaye. Iyo niyo wabaga umwegereye wumvaga ko ashobora kuba afite ikibazo. Ntabwo rero nanone njyewe ukuntu nteye narabyumvise ko afite ikibazo, icyo gihe tukiri inshuti tutaranakundana, ariko ukuntu nteye ntabwo njya mbasha kubaza umuntu ubuzima bwe. Urugero ushobora kubana nawe wenda ufite nk'ikibazo ku kaboko, ntabwo ndi wa muntu uri kubaza ngo ese wabaye iki ku kaboko, kuko ugiye uko nizera muri iki cyangwa uko byumva, akenshi hari igihe umuntu aba yifite igikomere cy'ako kaboko, wajya kumuzana no kumaza ngo ese aka kaboko wabaye iki, akenshi ukabona wongera igikomere. Narabyumvise ko afite ikibazo, ariko ukuntu ateye, imico ye, karagiteri ze, nyine numva ngiye kuba inshuti nawe nta kintu bintwaye. Igihe cyarageze dutangira gukundana, nari mbizi ko afite ikibazo. Turakundana, igihe kiranagera turabana. Twabanye 2018 mu kwezi kwa 10, nari ntwitenera. Igihe kiragera ndabyara, ariko mbere gato y'uko byaranera, ni ukuvuga ngo nabonye version ebyiri z'ubuzima bwa Papa Nera.